Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abahe umugisha abarinde, Uwiteka abahe umugisha abamurikishirize mu maso he, abagirire neza. Uwiteka abahe umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Nongeye kubasuhuza rero bavandimwe, nshimira Uwiteka Nyiringabo, Data wa twese dukomokaho nk'abana b'Imana, kubw'intera akomeje guteza abakurikira inyigisho n'ikiganiro hakurya y'ubuzima mu buryo butandukanye, bitari ngombwa ko abantu bafata ibintu kimwe, bitari na ngombwa yuko byitwa ko umuntu wenda arimo ahindukiza abantu bajyana mu madini runaka, ariko mu buryo Uwiteka uhoraho yagennye, bakeya bazima bari kureba bakabona imbere, bakahabona umucyo. Irido cyangwa se mu kinyarwanda icyo bita inyegamo y'umwijima yari iri imbere yabo, yari yarahashyizwe n'imyemerere ifunganye cyangwa amadini, bimaze kuhava. Ntabwo bagikabakaba nk'abari mu mwijima, kandi abantu bamaze kumenya neza yuko Imana zishobora kuba nyinshi mu nyito, ariko Uwiteka Data duturukaho ko ari umwe. Bamaze kumenya ko ari urukundo, atari wa murimbuzi urimbura uko abonye buri kanya uko arakaye. Bamaze kubona ko atari wa wundi wabitse umuriro, waba urimo guta inkonda cyangwa ari kumira amaritiro mu gihe ategereje abo azawurimbuza. Bamaze kumenya ko atari wa wundi uhora acunga umuntu yandika icyaha akoze, amutega imitego, ashaka kumurimbura, ubundi ngo amuniga, ubundi ngo amureba ikijisho, nka bya bindi ababyeyi bamwe na bamwe bamenyereje abana babo, bahora babacurika imitwe bagira bate. Nuko oya, bamaze kumenya neza yuko Uwiteka Umwami Nyiribihe, Umwami Nyiringabo, Umwami Nyiringoma ari uhoraho, arenze icyiyita n'icyitwa Imana icyo ari cyo cyose. Nta dini ryakwigisha Uwiteka kurusha uko umufite mu mutima wawe, no gusobanukirwa yuko agukunda, kandi ukamenya ko ahora ashyize mu isanzure rikwegereye ibyiza bikugenewe. Ibi biturinda kujya mu masengesho no kuvuga amagambo hato na hato nk'abapagani, nk'uko byavuzwe n'umwe muri mwe cyangwa n'umwe mu babayeho cyangwa bitwa ko babayeho. Bibwira ko kuvuga amagambo menshi uyasubiramo inshuro nyinshi cyane ari byo bituma bumvirwa, ariko nkaba mbabwira yuko mu gihe cya kera cyane bavandimwe, cya kera cyane cyane cyane, Uwiteka yarebye imirwanire y'umwana we hano ku isi, asanga akeneye imbaraga. Izo mbaraga ntabwo bizaba ngombwa yuko natabaza bizamara iminsi iyi n'iyi, bigasaba ko yiyiriza, bigasaba ko agera gute kugira ngo atabarwe. Ibyo ngibyo nta hantu bihuriye. Izo mbaraga zashyizwe mu magambo y'imbaraga ngo wa mwana w'Imana nayamenya azayavuge hanyuma atabarwe.
Ayo magambo niyo mwaje guhura nayo mu gihe twari dutangiye izi nyigisho tugeze ku biganiro by'umubare runaka, musanga yitwa Zaburi. Ayo magambo yabayeho mbere y'uko uwanditswe mu gitabo witwa Dawidi abaho. Ayo magambo yasanzwe mu bitabo bya kera mu myaka 4,400 mbere y'uko ibyo bitabo byandikwa na mbere y'uko uwitwa Kristo abaho. Ibyo bitabo byanditswe kera cyane. Ayo magambo y'imbaraga ntabwo ari Zaburi gusa, hari n'ayandi ari hirya no hino ndetse no muri iyo Bibiliya ahishwemo, kuko abanditse Bibiliya bashingiye kuri ibyo bitabo bya kera, barandika bayikora muri version yabo, kandi ibereye n'igihugu cyabo na manipulation yabo, uburyo bwo gutegeka imitekerereze n'imyumvire y'abantu kugira ngo babone uko babayobya. Mu mbaraga zirwanya umwana w'Imana hano ku isi harimo imbaraga z'umwijima zikomeye. Izo mbaraga z'umwijima nizo zidutera zigasanga ziri mu byo tubamo mu buzima, hari ibyo twanduye, hari ibyo twiyanduje kubera kudasobanukirwa, nuko mu buryo bwinshi hari ibintu twagiye twandura. Ni muri iyo minsi, ni muri uwo murari, ni muri uwo murongo, muri iyi minsi maze iminsi mbigisha cyangwa se mbisobanurira ibijyanye n'amarozi n'abarozi ndetse no kwiruka. Aha ngaha uyu munsi tugiye kureba ku masengesho ushobora kuvuga kugira ngo usukure ahantu n'abantu bahari. Nitwararitse cyane ku bantu batumva Igifaransa, ndibuze kugerageza kubisobanura mu Kinyarwanda, nkanagerageza kuza guha inyandiko abo nigisha ku rubuga rwa Telegram mu Rwanda n'abo nigisha ku rubuga rwa Telegram yo mu mahanga, ariko nabonye hariho n'inkwakozi zidasigwa n'igihe zibasha gufata nk'ayo masengesho zikayasobanura mu Kinyarwanda hanyuma zikayasangiza abandi. Ngo namwe mubimenye, mwatangiye kwamamaza inkuru y'Uwiteka Imana Nyir'ingabo, umwami w'icyubahiro, urukundo ruhoraho. Ntabwo muzabura kubishimirwa bavandimwe, Uwiteka abahe umugisha. Ndabanza ndisome rero mu Gifaransa kugira ngo abacyumva baryumve, hanyuma ndisobanure no mu Kinyarwanda, ariko hari ibanga nshaka kubanza guhishura mbere y'uko ndisoma. Muri wa mwanya uza kumva iki kiganiro, iri sengesho mu buryo ndi burusome, niwumva muri uwo mwanya ntangiye hari ikikubayeho, cyangwa ukumva hari aho ugiye, ukumva hari uko utuje, ukumva hari ikiri gukorwa, umenye ko iri sengesho ari iryawe, niyo waba utemera imyemerere iri bube iri muri iri sengesho, ariko riraba rifite imbaraga n'icyo ryakumarira. Aha ngaha bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ko mu buryo bwo mu mwuka ntabwo ureba imyemerere y'idini runaka cyangwa iri n'iri, ahubwo ureba ikintu n'umumaro wacyo n'imbuto zacyo ukigendera. Umuntu ufite imyemerere ifunguye kandi wagize icyo bita éveil de la conscience, donc yaragize Imana uwo ari we nyawe agakanguka, ntabwo ayoborwa n'ibingibi byitwa amadini. Wajya mu idini runaka ukarunguruka ukabona harimo ikintu runaka gifite umumaro, ukagifata, ukajya n'ahandi ugafata ikindi, ntabwo utangirirwa n'ibyo ngibyo, ntabwo ugarukira aho ngaho, ntabwo uboshywe n'ibintu runaka nk'ibyo ngibyo. Icyo gihe rero numva iri sengesho mu buryo rivugwamo, hari aho riri, hari aho rikora, umenye ibyo ari byo. Ndateganya mu gihe kiri imbere kuzajya nkora utudiyo, ukumva mvuze rya sengesho gusa ndacecetse, ku
buryo igihe wabishaka nawe warivuza mu nzu. Isengesho rero kugira ngo ubohore ahantu n'abantu bahari. Iyo mvuga ko bohora ahantu ni ukuvuga inzu aho utuye, isambu yawe n'inzu iyirimo cyangwa se inzu yawe n'abayirimo. Iri sengesho nababwira yuko ari ryiza kurivuga igihe ukeka ko umuntu ukora amajinwari cyangwa se umuntu w'umurozi yaje iwawe mu rugo. Ushobora no kurivuga igihe ubona hari amakado wahawe n'abantu, impano, kandi abo bantu ukaba utabizeye. Byanakoreshwa mu gusukura inzu, kandi byanakoreshwa no gusukura abari mu nzu. Ahangaha rero ahangaha mwumve ton cyangwa ijwi ndivugamo kugira ngo ribafashe uburyo mwajya muzamura fréquence vibratoire, iminyeganyegere y'ibibagize kugira ngo mwizamure. Biba byiza. Nimwumva mvugamo Yesu Kristo nk'uko ndibikore, ntibibatangaze cyangwa se vuga ibindi, kuko wowe waza kuvuga undi cyangwa se ukavuga Imana, Uwiteka Nyiringabo. Mujye munyihanganira nimwumva isa nk'uwafunganye mu mazuru. Amasaha ya nijoro niko amera, abamwo une certaine humidité ifata umuntu. Basomye ku kantu gashyushye hano. Kankangirira isengesho. Je me mets en présence de notre Seigneur Jésus-Christ et me soumets à sa majesté. Je me revêts de l'armure de Dieu pour pouvoir résister aux ruses du diable. Je me dresse fermement, les reins saints de la vérité et revêtu de la cuirasse de la justice. Je garde toujours en main le bouclier de la foi avec lequel je puis éteindre tous les traits enflammés du malin. Je prends aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Ô Jésus crucifié, mort et ressuscité, pour la gloire de votre nom, je vous prie d'enchaîner tous les esprits malins de l'air, de l'atmosphère, de l'eau, du feu, de la terre, de sous la terre et des enfers. Abolissez aussi l'influence de toute âme perdue ou errante qui serait ici, ainsi que de tout envoyé de la puissance satanique ou de quelques groupes de sorcières, magiciens ou adorateurs de Satan qui puissent être présents sous une forme surnaturelle. J'invoque le sang de Jésus dans l'air, dans le feu, dans le vent, sur la terre et sur tous ses fruits, dans les abîmes et dans les enfers. Seigneur Jésus, en votre nom, empêchez les ennemis que j'ai nommés de communiquer entre eux, ni de se porter mutuellement aucun secours. Empêchez-les de communiquer avec moi ou de faire quoi que ce soit qui n'ait été commandé en votre nom. Seigneur Jésus, scellez de votre sang ce lieu tous ceux qui sont présents, leurs familles, leurs amis, leurs biens et leurs ressources. Répétez 3 fois. Ahangaha usubiramo inshuro 3. Ukavuga uti, Seigneur Jésus, scellez de votre sang ce lieu tous ceux qui sont présents, leurs familles, leurs amis, leurs biens et leurs ressources. Seigneur Jésus, scellez de votre sang ce lieu tous ceux qui sont présents,
leurs familles, leurs amis et leurs biens et leurs ressources. Wamara kubivuga gatatu ugakomeza. Seigneur Jésus, empêchez tous les esprits errants, toutes les sorcières, toutes les sectes sataniques et leurs émissaires, cèdes ou chefs des royaumes, de me faire du mal ou de se venger sur moi, sur ma famille, sur mes amis ou encore de ne rien endommager de ce qui nous appartient. Seigneur Jésus, par les mérites de votre précieux sang, brisez et faites disparaître tout maléfice, talisman, sortilège, stratagème, mensonge, artifice, rien, empêchement ou obstacle. Toute magie, malédiction, tromperie, déviation ou distraction, attache ou influence des esprits démoniaques. Terrassez aussi, Seigneur, toute maladie du corps, de l'âme et de l'esprit présente en nous et en ce lieu, qu'elles aient été causées par nos propres péchés ou nos erreurs ou encore provoquées par qui que ce soit. Ahangaha havuga ngo terrassez aussi ukasubiramo gatatu. Maintenant, je plante la croix de Jésus-Christ sur ma personne et dans toutes les générations qui m'ont précédé. Ahangaho ugiye mu bisekuru byawe. J'ordonne et j'exige que par la puissance du nom de Jésus, j'ordonne et j'exige que par la puissance du nom de Jésus, cesse toute communication directe entre ces générations, mais que chacune de ces communications soit filtrée au travers du précieux sang de notre Seigneur. Que Marie immaculée me revête de la lumière, de la puissance et de la force de sa foi. Père Saint, je vous supplie de donner à vos anges et à vos saints l'ordre de me venir en aide. Je rends grâce au Christ qui est ma sagesse, ma justice, ma sainteté et mon salut. Et je me confie au ministère de l'Esprit Saint pour qu'il guérisse toute ma lignée. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Ngiri rero ndarirangije. Iri ni isengesho wasengera ahantu n'abantu bahari. Hanyuma rero nuti ko cyambere ko wavuzemo ngo je prends aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu, biba mu Befeso igice cya 6 umurongo wa 13 kugera ku wa 17. Aya ni amagambo ya mbere mberetse ari muri Bibiliya yahawe inyito y'Abefeso. Iyi ngiyi iki gitabo cy'Abefeso muzasobanukirwa n'uburyo bakise gutya mu buryo bw'ikinyoma, ariko aya magambo yo yari asanzwe ariho, kuvuga ngo nambaye ingofero y'agakiza n'inkota y'umwuka yo mu mwuka, ari ryo jambo ry'Imana. Aya ni amagambo yabaho kera cyane n'aba banditse ibi ngibi batarabaho, nicyo nshaka kubabwira. Hanyuma kuba barakoresheje ngo Jésus crucifié, mort et ressuscité pour la gloire de votre nom, ahangaha hari icyo nshaka kuvuga. Bavandimwe, uyu munsi ufashe muzajye mu Buhinde, urugero muzahasanga abantu basenga inka bakayubaha cyane ngo irimo divinity, hanyuma kandi mu kuyubaha kwabo bagasenga bikavamo umusaruro, bagakoramo n'ibitangaza n'ibiki. Icyo nshaka kuvuga, icyo umuntu yemeye arema egregore yacu. Ahangaha umuntu ashobora gukoresha izina ry'Uwiteka gusa. Ô éternel Seigneur des armées,
Gloire soit en votre nom. Je vous prie d'enchaîner tous les esprits marais ugakomeza. Urumva bya bindi bya Jésus Christ ubikuyeho. Na bya bindi bya Saint Esprit n'iki byose pour le Fils et le Saint Esprit byose ukabikuraho ubishaka. Ahangaha icyo nshaka kuvuga ntabwo nje gusenya imyemerere y'umuntu cyangwa iki, nshatse kumvisha yuko hari uburyo ushobora kuvuga iri sengesho kandi bikemera. Reka rero njye nkomeze dusobanurire mu Kinyarwanda. Nambaye ingabo y'Uwiteka kugira ngo mbashe gutsinda amayeri y'umubi. Mpagurutse nemye, nkenyeye umukandara w'ukuri, niteye umwitero w'ubutabera. Mfashe ingabo yo kwemera, ariyo nshobora gutsindisha imyambi yose yaka umuriro y'umubi, umuriganya. Nambaye ingofero y'agakiza n'inkota y'umwuka, ariryo jambo ry'Uwiteka. Ahangaha baravuga ngo ati Yesu Kristo wabambwe, wazutse, wapfuye kandi akazuka kubw'izina ryawe rikomeye, ndagusabye ngo uzirike imyuka mibi, iyo mu kirere, iyo mu mwuka, iyo mu mazi, iyo mu muriro, iyo mu butaka, iyo munsi y'ubutaka n'iy'ikuzimu. Unkureho gutsikamirwa n'umwuka uwo ari we wose na roho iyo ari yo yose n'ubugingo ubwo ari bwo bwose bwatakaye cyangwa se burimo buzerera hano aho ndi hano, ndetse n'uwo nakorezwaho uwo ari we wese avuye ku mbaraga z'umubi cyangwa ku mbaraga z'abarozikazi n'abarozi ubwabo basenga umubi, mu nzira iyo ari yo yose bashobora kwihishamo idasanzwe. Ndahamagaza amaraso ya Yesu Kristo mu kirere, mu muriro, mu muyaga, no ku butaka, ndetse no ku mbuto ze zose yabibye mu bantu, ngo atsinde imbaraga z'ikuzimu no mu byakuzimu no mu muriro. Mwami Yesu, mu izina ryawe ubuze abanzi navuze bose kuvugana hagati yabo ndetse no gutabarana hagati yabo, ubabuze kuvugana nanjye kandi ubabuze kugira icyo bakora kitategetswe mu izina ryawe. Mwami Yesu, ufungishe amaraso yawe hano hantu abahari bose n'imiryango yabo n'inshuti zabo n'ibintu byabo n'ubutunzi bwabo, hano handi ubivuga inshuro 3. Mwami Yesu, ubuze imyuka izerera, ubuze abarozi n'abarozikazi, ubuze udutsiko twa Satani n'intumwa zatwo, ubuze abami baba bo ku isi n'ab'ikuzimu, babuze kugira ikibi cyose bankorera no kwihorera kuri jyewe no ku muryango wanjye no ku nshuti zanjye, kandi ntibagire icyo bangiza mu byacu, mu mitungo yacu. Mwami Yesu, bibe kubw'amaraso yawe. Mwami Yesu, bibe kubw'amaraso yawe y'igiciro cyinshi.
butagaguze kandi utagaguze kandi ukureho amarozi yose, ibintu bigendamo imbaraga z'abarozi, imitongero, amayeri yose, imigambi yose y'umubi, ibibuza umuntu gutera imbere n'inzitizi izo arizo zose. Ubukonikoni bwose bw'ikuzimu, imivumo yose, ibinyoma byose, ubuyobe bwose n'ibirangaza byose bituruka ku mubi bubikureho. Ukubite wararike mwami indwara zose z'umubiri, z'ubugingo n'iza roho, ziri muri twebwe n'iziri hano hantu, zaba izatewe n'ibyaha byacu cyangwa n'amakosa yacu, cyangwa se zaratewe n'uwo ari we wese. Iri ngiri ukarisubiramo gatatu naho ngo ukubite indwara zose gutyo, ukarisubiramo gatatu. Ubu ngubu nshinze umusaraba wa Yesu Kristo muri njyewe no mu bisekuru byambanjirije. Ndategetse kandi ndavuze ngo imbaraga z'izina rya Yesu Kristo haveho uko ibyo bisekuru byaba bivugana mu buryo buturutse ku mubi. Kandi uko kuvugana kw'ibisekuru byambanjirije niko nabaho kube guturutse mu maraso ya Yesu Kristo. Wari utarasamanywe icyaha, wambaye urumuri, imbaraga n'ubutware mu kwizera. Data wera, ndagusabye ngo abamarayika bawe n'abatagatifu bawe bahe itegeko ryo kuntabara. Ndashimira Kristo, we mushishozi wanjye, ubutabera bwanjye, kwera kwanjye n'agakiza kanjye. Niragije imbaraga z'umwuka wera kugira ngo zikize unkomokaho wese. Icyubahiro ni icya Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko byahozeho iteka, ubu n'iteka ryose, mu binyejana no mu binyejana. Amen. Twageze muri kiliziya twageze muri kiliziya ndani. Ndahera ko mudafite umugatolika hano imbere yanyu. Iyo mbwa mwumva ko iri kumoka ntabwo yari ibonye umuntu buriya, ahubwo ari ukuntu wirukana imyuka mibi. Nk'iri sengesho narivugira hano, imyuka mibi yari irimo inagana hirya no hino, n'indi yakururukaga hasi no hirya no hino, ikagenda imbwa ikayibona nayo igakora icyo bita purification diriye, nayo ikamoka ya myuka ikagenda. Irimo yirukana imyuka mibi ifite ukuntu imoka. Byo tuzabireba. Ahangaha bavandimwe, iri sengesho mvuze ndivugiye abemera muri iyi nzira n'abatemerera muri iyi nzira, ariko bashobora kuryumva bakumva hari aho ribakoze, mwarikoresha. Donc abirwa muvuga ko ngo n'abantu k'abagatolika n'ibindi, vous vous trompez rudement, vous vous gourrez. So gourrer no kwibeshya bimwe bikaze, kugonga ipoto. Hanyuma bivuze gutya kugira ngo rero abemerera muri iyi nzira mwumve uburyo ushaka kuvugira isengesho rikagukuraho iyo myuka mibi wowe n'abawe naho muri. Hanyuma ngiye kubabwira noneho isengesho wavuga kugira ngo wikureho ibyo waziritsweho n'ibyo warozwe byose bikuriho,
wowe ku giti cyawe. Ahangaha ni isengesho rigenewe abemera mu buryo bw'isanzure n'indi myemerere, kuko ahangaha ubu twinjiye mu kindi gika gikaze. Prière pour lever tout sort et enchantement contre la magie. La magie noire. Yego. Ariko nongera mbibutsa yuko bavandimwe mumenye ikintu, umuntu ukora magie noire akaroga abantu ufite ibyago kabisa, ufite ibyago kazi yako. Dore mbuhora mbivuga, muzambere abagabo. Niba rero ukeka yuko umuntu arimo agutera akugabaho ibitero, akakoherezaho ijisho ribi, akakoherezaho imitongero, ikintu kibi, dore isengesho. Ahangaha tugiye kureba igice cya mbere, ariko nimara kuvuga au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, umenye ko ahangaha ushobora no gukoresha ijambo au nom de l'Éternel Seigneur des armées ukarekeraho, du Fils et du Saint-Esprit ukabireka, cyangwa waba uwemera muri iyo nzira ukabikomeza. Amazina ndi buvuge yose ni amazina avugwamo Uwiteka cyangwa se Imana uko bamwe mubyita. Tugiye gutangira. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. El Elohim Sotel Emmanuel Sabaoth Agla Tetragrammaton Agios O Theos Ishlos Athanatos Jehovah Yah Adonai Sadai, oh mon Dios, Messia, Eselhei, incréé est le Père, incréé est le Fils, incréé est le Saint-Esprit. Jésus, le Christ est victorieux, le Christ règne, le Christ commande. Si par ses inspirations ou par ses pratiques quelconques, le démon m'a enchaîné ou tenté de m'enchaîner, moi, hanukavuga izina ryawe, que par sa clémence me libère de tout esprit, Jésus-Christ, Fils du Dieu vivant, qui est descendu du ciel et s'est incarné dans le sein de la bienheureuse Vierge Marie pour sauver le genre humain et rejeter loin de moi. Le démon est tout esprit mauvais jusqu'au plus profond des abîmes inférieurs. Je porte la croix du Seigneur. Fuyez, puissances ennemies. Il est vainqueur, le lion de la tribu de Juda. Ici de la race de David. Alléluia. Dites cette prière avec conviction 3 fois par jour. Tuzareba ibisohokamo. Uzasomera isengesho, uzavugira isengesho inshuro 3 ku munsi, igihe cyose uzumva imyuka mibi iri aho hafi, ubundi uzabureba agasohokamo. Ahangaha rero bavandimwe, ngiye kugerageza kubisobanura. Aya mazina navuze ngiye gusubiramo ni amazina ubwayo uvuga imbaraga z'umubi zikanyeganyega ubundi agashyira bugere. Ntimukumve umuntu avuze wenda urugero ngo Emmanuel ngo muvuge ngo ubundi ndavuze. Ubundi iyo uvuze uhoraho, wowe ushobora kubyumva muri sense ivuga l'Éternel,
ariko hari undi ushobora kubyumva muri sense ivuga celui qui est ici, Jehova Mekadishkem, ni ukuvuga ngo uhora aho, uhora aho ngaho, uhora ari aho yiteguye kugutabara, uhoraho, Emmanuel, Imana turi kumwe. Doko hari ibintu byinshi bagiye bacurika ku buryo kubisobanura bisaba igihe n'ubwitonzi n'ubushishozi, ariko tuzagenda tubimenya uko nzagenda nkoresha aya mazina, muzasobanukirwa byinshi cyane cyane mwahijwe. Ngo ku izina rya Data na Mwana n'Umwuka Wera bibe bityo. Hel, iryo ni izina. Elohim, iryo ni irindi. Soter, iryo ni irindi. Emmanuel, Sabaoth, Agla, Tetragrammaton, Agios. Ntabwo ari Agios, ni Agios. Agios, Otheos, Ishilos, Athanatos, Jehovah, Yah, Adonai, Sadai, Omonzios, Messiah, Eserehei. Aya mazina mvuze ubwayo yirukana umubi. Utararemwe ni Data, utararemwe ni Umwana, incréé. Utararemwe n'Umwana, utararemwe n'Umwuka Wera. Yesu Kristo watsinze, Kristo uri ku ngoma, Kristo utegeka. Niba mu mayeri ye no mu migirire ye iyo ari yo yose idayimoni yaranziritse, jyewe ukavuga izina ryawe, kubw'impuhwe ze ambohore imyuka mibi. Yesu Kristo, donc Yesu Kristo ambohore imyuka mibi, ari we Mwana w'Imana ihoraho, wamanutse ku isi akavukira mu wahiriwe Bikira Mariya utarasama mu cyaha, kugira ngo atabare inyoko muntu, ajugunye kure yanjye jyewe kanaka dayimoni cyangwa umwuka mubi, kure yanjye ikuzimu n'ikuzimu kw'ikuzimu. Nambaye umusaraba w'Umwami, mwirukanke imbaraga z'umubi. Yaratsinze intare ya Yuda, wavuye mu bwoko bwa Dawidi. Haleluya. Ahangaha rero abandi batari muri iyi myemerere baraza bakivugira gutya ngo, mugiye kumva uburyo bavuga mu byumve, baravuga ngo Ô éternel Seigneur des armées, Hel, Elohim, Soter, Emmanuel, Sabaoth, Agla, Tetragrammaton, Agios, Ortheos, Ishilos, Athanatos, Jehovah, Yah, Adonai, Sadai, Omonzios, Messiah, Eserehei, Rasgarot, Aphonidos, Paratia, Urati, Condion, Lamacron, Fondom, Arpagon, Aramar, Borgazis, Veniat, Serebani. Aya magambo yonyine yavuze ukicecekera ni gahunda. Nazo mujye mubwira ngo sinabakopesha mananjye. Data wera, ujye ureba aba bana bawe ubayobore.
ahangaha ngiye kubabwira noneho isengesho abemerera muri Kiliziya Gatolika cyangwa se no mu matorero yemera Kristo, isengesho mushobora kuvuga kugira ngo uce imbaraga zose ziva muri za lien cyangwa mu biziriko, mu masano, mu miyoboro mufitanye n'imyuka mibi, cyangwa se ibyo umuntu yakuvumye, imivumo iyo ari yo yose ukabikuraho. Ngiye kuritangira. Au nom de Jésus, je retranche, je supprime, je brise, je casse, je détruis, j'annule tout pouvoir, toute entreprise que Satan prétend avoir ou exerce effectivement sur cette créature de Dieu, et qu'il revendique en raison des liens entre cette créature, sa famille naturelle ou son entourage, ou tout sorcier, magicien, sorcière, homme pervers, société perverse ou secte qui, par leurs pensées et leurs actions, ont donné aux démons son pouvoir d'agression. Je le fais par ce signe de la Sainte Croix, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Au nom de Dieu Tout-Puissant et par le pouvoir de la croix, je coupe tout rapport, toute communication, tout lien entre Satan qui tourmente cette créature de Dieu et tout sorcier, sorcière, homme pervers, société perverse ou secte, qui donne aux démons son pouvoir. Je le coupe par le grand glaive de Dieu, par l'épée donc, grande et forte, avec laquelle Dieu châtie Léviathan, le serpent fiant, Léviathan, le serpent tortueux, le dragon qui ravage la terre, par ce signe de la Sainte Croix, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Yewe. Mu izina rya Yesu Kristo, ndacagagura, ndakuraho, ndavuna, ndakubita hasi, ndasenya imbaraga zose, imigambi yose ya Satani afite ngo cette créature, bo bavuga ko ngo umuntu ari ikiremwa, ngo kuri iki kiremwa cy'Imana, kandi ngo akaba amushaka yitwaje isano bafitanye ryavuye ku cyo donc ku isano iki kiremwa cyagiranye n'iyo myuka mibi, haba mu muryango we cyangwa mu bamukikije, mu baturanyi, bivuye ku barozi, ku bamagicien noir, ku bakora magie noire, abarozikazi, abagabo cyangwa abantu b'indyarya, udutsiko tw'indyarya n'amadini y'indyarya, mu bitekerezo byabo no mu bikorwa byabo bahaye imbaraga zo gutera iki kiremwa cy'Imana. Ndabikora mu izina ry'umusaraba, mu izina rya Data, rya Mwana n'iry'Umwuka Wera, bibe bityo. Mu izina ry'ushobora byose, mu mbaraga z'umusaraba, ncagaguye isano iryo ari ryo ryose, toute communication, ukuvugana uko ariko kose, isano riri hagati ya Satani ibuza uyu mwana, ibuza iki kiremwa cy'Imana amahoro. Ncagaguye imbaraga z'abarozi, abagaruzikazi, abagabo b'indyarya, n'amatorero y'indyarya n'amadini y'indyarya, ahangaha ugenda uyavuga, aha imbaraga abadayimoni kuri iki kiremwa cy'Uwiteka. Ndabicagaguye nkoresheje inkota y'Imana, kandi kuri iyo nkota y'Imana
nini kandi ifite imbaraga, ariyo Imana ihanisha cya kiyoka Leviyatani. Leviyatani yirukanka ihunga, Leviyatani yihotagura, ya nzoka ya kera ibuza isi amahoro. Mu izina ry'umusaraba mutagatifu, mu izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu, bibe bityo. Ubwo ngubwo muzambwira yuko hari aho ntakoze kugira ngo ndebe yuko iyo myuka mibi nayo bamururaho. Ngaho ndajya muri Gatolika, ngaho ndajya muri maji juive, ngaho ndajya hehe, aho hose mbagira ngo ndebe yuko imyuka mibi yabavaho, hanyuma mugakira mutagombye kujya gutanga amafaranga hirya no hino babarya buryi na buryizi byose barabamaza. Ndagira ngo turebe n'isengesho wavuga kugira ngo wikoreho uburozi bwite, donc prière de contre envoûtement. Ni byiza yuko umuntu yarivuga ubwe ku giti cye, cyangwa se ushaka no kurifashisha abandi. Ariko iri sengesho ni iryohereza imyuka mibi, ni iryohereza uburozi kuwaburogesheje. Donc umuntu yarakuroze, urabizi, hanyuma ufashe isengesho urarivuze kugira ngo ibyo yakuroze bimugarukire. Ahangaha bisaba ko uba wabanje kwiyeza wowe ubwawe, cyangwa se niba donc ndavuga ahantu habiri ushobora kubikoresha. Urabanza ukiyeza wowe ubwawe. Aha kwiyeza twabonye uburyo umuntu yiyeza akoresheje amazi. Ubwonko bw'ikirere kirahindutse, ushobora kuba bigeze saa 10:58. Amasaha ya mu gitondo yiruka kubi, kanya hari saa 7 na saa 10. Iri sengesho warikoresha wabanje kwiyeza ukoresheje umunyu, ukoresheje ububani, ukoresheje ibintu byinshi twabonye ushobora gukoresha wiyeza, cyangwa se umaze gusenya nk'ikintu bakoreshaga mu kukuroga. Iri sengesho ntabwo rigomba gupfa kuvugwa uko umuntu yiboneye, cyangwa se amasaha ariyo yose, kandi iri sengesho rigomba kuvugwa hakoreshejwe igikorwa cy'ukuboko kwambaye icyuma, atame. Iri ni isengesho riri magique. Iri ni isengesho rikoreshwa n'umuntu umaze kugira connaissance ihagije muri maji. Ni ukuvuga ngo atame, ufata icyuma cy'isugi ukagifata mu kuboko kwawe kw'iburyo ukarambura imbere yawe. Iri sengesho bavandimwe ntimuzapfe kurivuga, ndabwira abamaze gusobanukirwa. Nizere ko mbivuze. Urafata icyuma cyawe cy'isugi gishyashya cyiza gikomeye, wabanje guconcentra, donc wahaye imbaraga, wakuriye concentration. Hanyuma ukirambure imbere yawe. Urareba hehe? Urareba mu cyerekezo wowe cyawe bwite, bitewe na elema yawe uzi icyerekezo cyawe. Niba elema yawe ari ubutaka, urareba mu majyaruguru. Niba elema yawe ari amazi, urareba iburengerazuba. Niba elema yawe ari umuriro, urareba amajyepfo.
niba orema yawe ari R, urareba iburasirazuba, uravuga uti Seigneur Dieu Tout-Puissant, rendez-moi justice, écoutez mes prières. Des ennemis se sont dressés contre moi afin de me prendre la vie. Mais voici que le Seigneur vient à mon secours. Frappez mes adversaires, anéantissez-les et délivrez-moi de toute affection. Seigneur Tout-Puissant, aidez-moi à combattre ceux qui me combattent et jugez-les. Prenez vos armes et vos boucliers, portez votre glaive et empêchez de passer ceux qui me poursuivent. Que ceux qui en veulent à ma vie et s'opposent à mes actes soient confondus. Que ceux qui veulent ma ruine l'ugissent et reculent. Que leur route soit sombre et glissante sur le chemin de leur fuite. Que les méchants qui ont marché dans le chemin du crime et dont la langue n'aimait que des mensonges pareils au venu du serpent tombent dans le piège tendu pour moi. Qu'un filet tombe sur eux et les enveloppe. Que leurs dents et mâchoires soient brisées comme le Seigneur brise celles des animaux furieux. Comme l'eau du torrent, ils seront réduits à néant. Comme la cire qu'ils font au soleil, ils disparaîtront et seront consumés par un feu ardent. Ils seront détruits dans la force de l'âge avant que leurs épines ne soient devenues mortelles. C'est ainsi que la vengeance du Seigneur éclatera pour réjouir le juste, tout comme il se réjouissait naguère de mes malheurs et entassait contre moi des calomnies iniques. Leurs manœuvres avaient déjà été déjouées, mais ils ne se sont pas répandus. Maintenant, ils m'insultent et m'attaquent à nouveau. Aussi, et c'est ainsi que Dieu se juge sur la terre, lave les mains de ceux qui font triompher sa cause et sa justice. Gloire au Seigneur Dieu Tout-Puissant qui me permet de me réjouir parce qu'il s'est levé et m'a fait triompher en prenant ma cause en main. Comme ceux qui m'ont attaqué et tendu des pièges sont couverts d'ignominie, que ceux qui désirent mon triomphe soient dans l'allégresse, que tout comme moi, ils puissent maintenant chanter vos louanges et vous offrir des sacrifices. Ainsi soit-il. Nubwo mwumva bishobora kuba byoroshye ariko iri sengesho ntabwo ryoroshye. Ngo data ushobora byose ncira urubanza mwumve amasengesho yanjye. Abanzi banjye barampagurukiye kugira ngo banyake ubuzima, ariko dore umwami aje kuntabara. Kubita abanzi banjye ubasenye kandi unkureho ibyanteye byose. Data ushobora byose, umfashe kurwana n'abandwanya kandi ubacire urubanza. Ufate intwaro zawe mwami n'ingabo zawe n'inkota zawe, ubabuze abankurikiye bose kungeraho. Abashaka kunyaka ubuzima n'abantangira mu bikorwa byanjye byose, nanjye kuvuga ngo bacanganyikirwe, oya, ahubwo batatane. Abashaka gusenyuka kwanjye bakorwe n'isoni basubire inyuma. Inzira zabo zirabure, zihinduke umwijima kandi zihinduke ubunyerere mu gihe cyabo cyo guhunga. Ni ukuvuga ngo nibahunga banyerere. Yego, abagome bagendeye mu nzira y'ikibi kandi bafite ururimi ruvuga ibibi gusa n'ibinyoma bimeze nk'ubumara bw'inzoka, bagwe mu mutego bari banteze. Urushundura rubafate rubagwe hejuru. Amenyo yabo n'inzasaya zabo Uwiteka
ubishwanyaguze nk'uko ushwanyaguza inzasaya n'amenyo y'inyamaswa z'inkazi, nk'amazi aturuka mu isoko, mu isumo, nk'amazi aturuka mu isumo, bazasenyuka bahinduka ubusa. Comme la cire qui fond au soleil, la cire ni ibishashara n'ubuki, ntabwo ari ubuki ariko ni nka kediyera, navuga nk'ibishashara by'ubuki cyangwa se n'ibindi bintu biyaga. Nk'uko ikiyaga cyose, ngiye kuvuga ikintu kiyaga gitwikwa n'izuba kigashonga, bazabure kandi bazashonge kandi bazaribwe n'umuriro waka iteka byose, bazasenyuka batari bisazira, ndetse n'urutirigongo rwabo rutari rwageza aho bagomba gupfa. Nguko uko guhora k'Uwiteka kuzaka nk'itabaza ku mukiranutsi, kandi kugasenya abifuza ibyago byanjye bakamvuga n'ibinyoma. Ibikorwa byabo by'ubugambanyi byaratahuwe, ariko ntabwo bigeze bihana. Ubu ngubu barantuka kandi barantera ubundi bushya. Niyo mpamvu Mana ihoraho, wowe uca urubanza ku isi wenyine, niyo mpamvu woza ibiganza by'abifuza ukuri kuguturukaho n'ubutabera. Hashimirwe izina ry'Uwiteka ushobora byose, umpaye kwishima kuko yahagurukiye gutsinda no kundenganura mu bibazo byanjye no mu guterwa kwanjye. Abanyifuriza ibyiza nimuhaguruke mubyine mwishime nk'uko nanjye ndi kubyina, turirimbe ineza y'Uwiteka kandi tumutambire ibitambo bibe bityo. Ngiryo iryo sengesho rindi. Ahangaha ubwo naho nagerageje kugira ngo mfate ku mpande z'abemera mu buryo ubu n'ubu, kuko nzi ko muri benshi njyewe niyo icyo mpfa ni ukugira ngo abantu babashe kwibohora. Ntabwo ndeba rero ngo aba nabo mu idini rinini ngo ntabwo ndi bibabwire, ibyo byose mbigira ahubwo abantu kandi abaheka mukanduma mu mugongo, ariko ntabwo nabura kubaheka. Mama nk'ako kantu zara. Reka rero turebe, ndabona saa 11 zirageze, ko se aya masaha yo yabaye iki? Yarwaye covid nayo se. Isengesho wavuga rero mu gihe warozwe kandi wakoreho na majinwari, ukaba ubizi neza atari ukujijinganya, atari ugushakisha. Oya, ahangaha c'est un combat à mort. Ahangaha ni indwano, ni ukurwana bifatika, ni ukurwana. Iri sengesho urivuga inshuro nyinshi ushobora, mu gihe wumva ko watewe, ukumva umwuka mubi waje, uri aho ngaho wanze kugenda, warivuga inshuro nyinshi. Nifuzaga yuko mbabwira isengesho rigufi riri aha ngaha. Naryanditse hehe? Naryanditse yego. Iri ni isengesho uvuga iyo uzi ko hari umuntu ukora amajinwari wagukoza akantu. Uravuga ngo je prie Dieu
Mon ange et me guide de me protéger face à la déchéance. Ô mal qui m'est fait de m'installer dans la lumière pour mieux lutter face à votre soif de vengeance. Ne revenez plus pour instaurer votre tourmente et vos mauvaises pensées. Mon ange, protège-moi de tout ceci et accorde-moi de lutter avec mes outils de lumière, force, courage et amour dans la diversité. Ndasenga, ndasaba, ndasenga Imana, ndasenga data, ndasenga Imana data, ndasaba marayika wanjye n'abayobozi banjye mu buryo bwo mu mwuka. Ahangaha hari ibiremwa nyine byo mu mwuka biyobora umuntu, kugira ngo bandinde ukugwa gutunguranye, bandinde ikibi ndi gukorerwa, munshyire mu rumuri kugira ngo mbashe kurwana n'imbaraga z'abashaka kwihorera, n'imbaraga n'inyota nyinshi cyane y'abashaka kwihorera. Ntimuzagaruke kugira ngo mumbuze amahoro n'ibitekerezo byanyu bibi. Marayika wanjye, undinde ibi byose kandi umpe kurwana nkoresheje intwaro zanjye, ari rwo urumuri, imbaraga, ubutwari, urukundo mu gihe ndwana n'umwanzi wanjye. Akosa kandi ahangaha hari irindi sengesho rero. Isengesho ndibabwiye hari abashobora kurikoresha nabi, reka ndyihorere. Hariho amasengesho ushaka kubwira abantu, ugasanga umuntu ashobora kurifata ahandi hajya izina ry'umuntu, akahashyira ibindi, ugasanga bibaye ibintu bibi cyane. Ubwo rero mpita mbitinya, oya mbwira ndariretse, narikoresha nabi mukamarana. Ahangaha reka ndekere aha kuko byaba bibi. Hari isengesho umuntu ashobora kuvuga agashyiramo izina ry'undi muntu akamwoherereza ibintu bibi cyane, bugacyamutagangaje agahwera agapfa nabi. Nuko aha ndagira ngo mbabwire ikintu nongere ngisubiremo. Ntabwo ndeba ngo usengera aha n'aha, ntabwo nzi uko usenga, ntabwo turahura, ntituranabonana, ariko mu buryo bw'inzira y'ukuri turaziranye. Nababwiye yuko hari uwambajije ati ese ko urimo usenye ibi n'ibi dusengere hehe? Ntabwo naje gusenya ibyo ngibyo, mujye mwumva neza, ntabwo naje gusenya ibyo ngibyo. Njyewe ndakomeza abari muri ibyo ngibyo, nkababwira ngo nimuhindukire murebe ukuri, hanyuma nimushaka mukomeza aho ngaho, cyangwa nimushaka mujye hariya, byo birabareba. Njyewe ntaho nazanye mbajyana, ntawe abantumye, ahubwo hari ibyo nahawe kubashyikiriza ngo mubirebe, mumenye icyo mufite mu ntoki icyo ari cyo, hanyuma mwihitiremo. Ahangaha rero mwumva ikintu kimwe cyangombwa: niba usengera muri Isilamu, niba usengera muri Gatolika, niba usengera mu ba Pentekoti, niba usengera hehe, niba uri muri Nyabingi, niba uri mu Bitega, niba cyangwa uri mu bera, bitwa abera, cyangwa se ukaba no mu yindi myuka yindi, ndashaka kuvuga ngo wumve iki kintu: imbaraga z'umubi ntawe zidafata aho uri hose. Niyo mpamvu uvuga amasengesho, kumvuga ndavugamo aya Gatolika, ya Pentekoti n'ayandi y'aba Kabbalistique, cyangwa se donc abari mu nzira abayisiraheli basengeramo, n'inzira abo mwita abahanuzi n'ibiki bose basengeragamo. Iyo ngiyo niyo mwumvishe navuzemo amazina mutazi, nicyo bita la Kabale. Donc c'est la magie juive, ni magie y'abayisiraheli, ariyo mwabonye abakoze ibitangaza bagiye bakoresha, babo mwemera. Hanyuma njyewe ku giti cyanjye ushobora kwibaza utese ubwo wowe ahubwo ukoresha izihe zose muri izo ngizo.
icyo ni ikibazo cyiza cyane. Njyewe ntabwo ngengwa n'idini, singengwa n'ibiki, njye ndicara nkandika ikintu cyose kindiho iki nkabanza nkareba niba kijyanye n'uwo ndiwe, nkareba niba kijyanye n'uwo ngiye kugisaba ari we data wa twese, kuko njyewe ntabwo ndi ikiremwa, ndi umwana w'Imana. Ahangaha rero njyewe mbwira data, ntabwo mbwira uwandemye. Mwumvishe ko abandi bo babwira ngo umuremyi wabo, njyewe mbwira data wambyaye, mbwira data wambyaye, ntabwo mbwira uwandemye. Hanyuma njyewe ni ukuvuga iyo umaze kumenya iyi nzira yo kumenya ukuri no kugira conscience éveillée, umenya ijambo nyaryo uvuga mu buryo bukwiye, mu gihe gikwiye n'ahakwiye, mu murari uhoraho w'ubusabe buhoraho. Ubusabe buhoraho ni inzira ushobora gucamo ugasaba, kandi ugasaba neza. Ahangaha ni harehare, ariko nagerageje kugira ngo buri wese mu nzira arimo mbashe kumusingira abo ntagiyeho n'abayisilamu. Ariko abayisilamu reka namwe mbatera akantu, niba mushaka kurukana imyuka mibi, mwiyeze, murabizi uko mubikora byo, ntabwo sibyo mbabwiriza. Hanyuma mucane ubwani bwanyu hariya, ubani maka, hanyuma cyangwa se ukoresha ubundi ubwo aribwo bwose, hanyuma ubwuze nyine bweza, hanyuma uvuge rukiya, amasengesho ya rukiya uyavuge yose, za kulwala, kulawuzubira binasi, kula jwari kafiruna, ari baraka n'izindi, uzivuge urebe imyuka iragenda. Waruzi ko ntazi se umunsi nagize mwahanga muzabya na Sekadegeri ndaje. Ngaho Uwiteka abarinde, reka mbategurire ikindi kiganiro.